ntakunda iyi ni match ubonye Bugesera yitwaye neza itsinda rimwe byapfiriye nko kubareba reka tube Ibero wabonye kanye avuga ko imaze iminsi minini ikibazo ahanini ndetse umutoza ubona ko nyine harimo ibibazo cyane cyane karite z'abakinnyi abona ko hari bitakirimo ibibazo urebye yaba ababanza n'abasimbura Rayon Sport muri leta ikeneye abakinnyi bangahe muri fase avuga ko ikeneye abakinnyi cyari munsi ya batanu bane cyangwa batanu beza ariko ngo yaba mwizamu umuzamu urabona ko aracyari umwana ukeneye umuzamu wa experience ufatika ukeneye umukinnyi nimero 6 mwiza ukeneye undi mu winga mwiza hanyuma unakeneye navuga nka nimero 10 nyine ubwo ariko birumvikana harimo n'ibindi bibazo wenda Fani Nganya zaba yaje Tambwe yaba yaje hana ko haracyarimo ibibazo mu bakinnyi navuga ko harimo ibibazo mu bakinnyi no gushaka umutoza nyine of course ko nacyo birumvikana n'umutoza nawe navuga ko ari ikibazo ubuyobozi buyobowe na Murenzi Abudara bufite amezi 3 ntago ubona ko Abudara ashobora wenda gushyira ibintu ku murongo nyuma yiwe hakazaza undi muntu kuko abayobozi iyo baje ari bashyashya buri muyobozi abashaka kubaka ibyiwe ntago ubona ko Murenzi Abudara ahubwo yagakwiye guhabwa uno mwaka wose akarangizanya na championnat akikorera recruitment ntakorere recruitment ngoze abasigira abana ntabwo Abudara namushyira kuri pressure ngo mvuge ngo niwe mucunguzi niwe uje guhita ukemura ibibazo byose bya Rayon Sport akakanya urumva n'inziba cyuho nicyo kintu gikomeye gusa nyine nawe nk'umuyobozi uzi leadership ibyo bibazo nibyo agomba kubanza akidentify niba yayoboreye amezi 3 cyangwa azakomeza agasiga uzaza hari icyo amusigiye cyangwa se nawe why not atakomeza ko n'umuntu wayoboye Rayon Sport watwaranye nayo igikombe navuga ko rero afite akazi katoroshye yaba ku mutoza yaba ku bakinnyi urabona ko harimo ibibazo cyane cyane mu bakinnyi karite z'abakinnyi ababanzamo abasimbura icyo ngicyo rero agomba kurwana nacyo afatanyije n'abandi ntabwo ari we gusa n'aba bose nyine bari muri aya makomisiyo icyambere no gushaka umutoza niyo reality ibindi byose twavuga ngo umutoza nawe si we wenyine n'abakinnyi abakinnyi batari munsi ya 4 cyangwa 5 wakongera amahanga wenda ubwo ukanategereza kugaruka kwa Fani Nganya kwa Tambwe Guruwari kwa Abedi Bigirimana navuga ko haracyari akazi nyine kuri Murenzi Abudara ariko si we wenyine nyine ntabwo Murenzi ayobora wenyine n'abandi bareyo bose navuga ko rero hari akazi katoroshye kuri Murenzi Abudara nabo bari kumwe ariko icyambere shaka umutoza shaka abakinnyi ibyo ngibyo nibyo byihuta reka nkushimire nzagusura tuganire kuko ubona ino champion ariko wambaye neza EM Sports wagira ngo wambarira kwa Wagwa ni fashion kabisa muri Hopline nshaka kuguhindurira umuntu akujyana kwa Wagwa ni fashion akajya kwambika asante sana asante sawa bro wishimye mu bantu bose basohotse ikiriho rero ikiriho Rayon Sport nta bushobozi ifite bwo gukina n'amakipe yo mu ciciro cya mbere ya hano mu Rwanda ubu ngiye gushinga ikipe wowe rujugira ndahera ku Kinamba cya Nyabugogo manuke mu Kiyovu cy'abakene nambike hirya ku Muhima manuke hepfo ku Kinamba zamuke Kacyiru ave kwa Gaciro shaka abana nkora ikipe numire Rayon Sport n'intsinda bite nsezera ku Rujugira Rayon Sport wagira ngo yigane kipe ya APR iya APR yatakajwe kimureri itongi gatakaza reka ngusubize warebye turu y'isi y'amagare warebye turu y'isi y'amagare muvuge neza bamwita Pogacar aza mu Rwanda ntabwo abantu bari bamuzi Pogacar abantu bamumenye ku munsi wa nyuma wa turu y'isi yabereye mu Rwanda amakipe za Kiyovu zambanje imbere mwaka ushize mu myaka nk'itanu ishize amakipe yangendaga imbere iyi polisi indusha 6 turacyari muri fazari wese icyo koze ishobora kuyakana kuko yaragerageje igahembwa mu makipe yitabiriye ariko rero ariko katuganire kinyamupira amakipe yose atari meza kugeza amagingo atari meza kuko nawe ushobora uri kuri
yewe ikibazo cyanjye n'abanyamakuru b'i Burayi barabizi ejo bari kogeza za Barcelona na za Real na za Arsenal bavuze ko mu Rwanda ikibazo APR ifite ni kimwe kandi kiri hafi gukemura ni icyo umutoza nk'abandi oya mubyihorere nimbasa byinshi yari umutekinisi kiri abandi ngo abakiriyo ibyo nabivuga iki nge nubatse hano mu Bugesera mafite inzu urumva rero iyo mba ndi hano rukuno ndi mu rugo nicaye mbona amanuza amadarapo y'abareyo ndavuga ishobora kuba yakinya ndaje ariko bose imodoka bajemo amadarapo bazingazinze hari uwo twari twazanye yambaye jezi ya Rayon Sports arambwiye ati baro n'izi koti dore nazanye agakoti ko kwambara gasanzwe ndakamutisha Rayon Sports ubonye urayibona mu mwanya wa kangahe ubu none iyi ngiyi mbonye niyo maze kubona mu gihe gishize harya muri shampiyona ubu dufite amakipe 18 shakwa niya 13 yakurikirana na APR 11 n'abazungu ngo nawe na 14 abajyaga bambaza ati matera ya relax foam na dada mattress cyangwa rose foam igura ngahe cyangwa se bambaza ati twayibona dute nkababwira ko ku ruganda baranguza badatanga detaye none rero nje kukwereka iduka riragufasha kugira ngo ubashe kwibonera kuri izo matera ni iduka riri Nyabugogo ryitwa Kwizera Shop iryo duka rero ryegeranye na banke ya Beka iri hariya i Nyabugogo bivuga ngo rero wowe ukeneye kwigurira kuri izi matera uramanuka urasanga icyo cyapa nyine kikuyobora aho babafitiye matera zikomeye nimvuga ngo zikomeye byumve gutyo biraterwa kandi n'amahitamo yawe ubundi ugenda ubabwire ati ndashaka matera ya relax foam na dada mattress ndetse na rose foam baraziguha rero kandi rwose uragenda uryame wumve uguwe neza wumve uruhutse kuba ari mu ntara ushobora kuvuga ati yewe aho ntuye ntabwo hacururizwa izi matera kandi birumvikana ntabwo hose hacururizwa matera ariko ushobora kuvuga ati ngiye mbasha kugera i Kigali wageze i Kigali muri gare ya Nyabugogo ntibizakuvune kandi ntibizakugore wowe uzabaza hano banki ya Beka iri usohoka muri gare ya Nyabugogo ukagera kuri Feruje noneho ukabaza ati nimunyereke banki ya Beka impamvu yo kubaza banki ya Beka utabajije izi matera nuko Nyabugogo haba hari abakomisiyoneri benshi bashobora kuyobya cyangwa se bigatuma ugura uhenzwe cyangwa se ukagura matera itujuje ubuziranenge ibyiza rero wowe uragira kwa Kwizera Shop akwereka izi matera hari matera nyinshi z'ubwoko bwose kandi matera uri bwifuze nazazi ni ndetse abaganga bandikira abarwayi umugongo kugira ngo batabasha kubabara umugongo iyo matera nayo irahari ni matera nziza ya befu ubwo rero byose babigufashamo cyane ni mubahamagara rero kuri izi nimero kimwe nuko ushaka kubahamagara uri mu ntara ukavuga ati ndi Nyabugogo ndashaka mu ntegurire matera ugasanga bayibonye ni mubahamagara kuri 0782 05 ubundi baragufasha ndetse bagusobanurira byinshi birushijeho no kubijyanye n'ibiciro nkwibutse ko turi mu mpera z'umwaka Wagwan Fashion Designer yagushyiraho discount ya 30% kuri buri mwambaro wose uri kuguririwe Wagwan Fashion Designer umwenda usohoka ku ruganda inkweto isohoka ku ruganda mu minsi 3 ikaba yageze i Kigali niwe wa mbere uyifata Wagwan Fashion Designer akorera hano muri gare ya downtown winjira hano imodoka z'inyamirambo zisohokera ukinjira bamara kugusaka injira azamuka izo escalier ugikurikirenge kuri escalier mu koko kwawe kw'ibumoso iryo duka ryanditseho Wagwan Fashion Designer araguha inkweto nziza aguha amasengeri meza aguhe amashati meza aguhe ngira ngo nkuzaniye indi nkuru nziza muri no minsi mikuru D&I Electronic niyo ya mbere ku bikoresho bya electronique hano mu Rwanda reba ino video iri kugenda imanuka hano igikoresho cyose kijyanye na electronique nta handi ni muri D&I twabatekerejeho muri no minsi mikuru ibiciro twabihananuye discount twakubise hasi firigo twakubise hasi televiziyo twakubise hasi gazi kuka bino bikoresho byose uri kugenda ubona byose twakubise hasi banyamahoteli mushaka ko tubaha amafirigo meza mushaka ko tubaha za konjerateri nta handi ni muri D&I dukorera hano mu mujyi City Tower winjiriye ku iduka rya Tekino komeza imbere utagize ahantu ukata urabona iduka ryanditseho D&I Technology Limited uze tuguhe bino bikoresho reba akarisho uguze byinshi turamutwaza kandi tuguha discount ya 30% izagenda ikarangizanya nuno mwaka hamagara ino nimero tuguhe ibikoresho byiza cyane ndashaka rero ko musoza umwaka muryamye neza Kwizera Shop hano kuri Beka ya Nyabugogo
agufitiye nawe discount kuri matora uri kugurira iwacu. Narabikubwiye ayo ufite yose kuva ku 15,000 iwacu urabona matera nziza cyane yo kuryamaho. Dukorana no Nyabugogo kuri Beka ya Nyabugogo, uhageze urabona icyapa cyanditseho Kwizera Shop, uze tuguhe matera wigira ubwoba, buri mafaranga yose ufite uraza iwacu tuguhe matora. Hopeline Sport, murambona Hopeline Sport ni ryo duka rya mbere hano mu Rwanda ushobora kubonamo ibikoresho bya siporo bya originali ku giciro gito cyane.